Abagalatiya ibice bibiri umurongo wa 20 Abagalatiya muhageze. Abagalatiya ibice bibiri ku murongo wa 20 some. Nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara si jye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Amen. Amen. Rekoro mugiye Madame Flora asumera dusubire mu natwe. Hari imbaraga mu kwatura ijambo ry'Imana. Nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara si jye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Amen. Amen. Ariko nitwasoma no muri ziriya ndimi ebyiri twavuze byarushizaho kwaguka muri twe. Amen. Muco ndavuga ngo I have been crucified with Christ. I've been crucified with Christ. Hano haravuga ngo it is no longer I who live. It is no longer I who live. Ntabwo ari jyewe nkiriho, but Christ who lives in me. Ni Yesu uri muri jyewe sinkiriho. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Tugende rero kuri rurimi rundi. Aravuga ngo j'ai été crucifié avec Christ. Ce n'est plus moi qui vis. Ce n'est plus moi qui vis. C'est Christ qui vit en moi. Et ce que je vis maintenant dans mon corps, ma vie présente, maintenant, je le vis. Ce que je vis, je le vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé et qui s'est donné lui-même pour moi. Ah non, hari ibintu bikomeye. Hano niho hari wa mutwe twavuze. Paulo hano ari warayishura ibintu bikomeye cyane. Icyambere, Paulo arayishura aravuga mbere na mbere umurimo wakoretse deja already. Mugihe yandika amagambo Kristo yari yamaze kubambwa. Mwabibise? Niyo mpamvu yakoresheje ijambo. Amen. Inshinga ebyiri muri bushireho umutima muzikurikire. Amen. Kuko ntabwo yafuye gukoresha gusa inshinga gutyo gusa, verbs, verb. Afite impamvu ko n'umwuka wera. Amen. Tugende mu Kinyarwanda kwanza tumve. Nabambanywe na Kristo. Nabambanywe na Kristo. Ndiyo ndabambwa. Nabambanywe icyo kwa cyakozwe ryari? In the past. Mbitagihe. Hano mu Gifaransa ngo j'ai été crucifié. J'ai été crucifié. Avec Christ. Nabambanywe na Kristo. Mu Cyongereza byo birakomeye cyane. I've been crucified
with Christ. Iyi present perfect ikoreshwa hano ntabwo bihwanye neza n'icyo twita passé composé mu Gifaransa. Yo ifite umwihariko. Vuga ngo ni umurimo wakoretse mu bitagihe. Amen. Ariko implication yawo, ingaruka zawo zirakomeza no muri pereza nanone. Wagize? Amen. I've been crucified with Christ. Nubwo nabambanywe nawe kera, ariko ingaruka zabyo ziracyari nanone. Amen. Icyo ni cyambere. Icya kabiri dukomeze. Ariko ndiho. Ariko ndiho. Ngo ce n'est plus moi qui vis. Ce n'est plus moi qui vis. Nyamara sijye uriho. Nyamara sijye uriho. Urayumva? It is no longer I who live. Mumbitagihe? No. Nonaha kubera ziri ngaruka zo kubambanywa na Kristo. Mumbitagihe. Nonaha sijewe ndiho. Nonaha sijewe ndiho. Amen. Sijewe ndiho. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. Ariko uriya Kristo niwe uba muri njye. Dukomeze. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Amen. Urumva hano rero bavuga ngo umviriza. And the life I now live in the flesh, I live. Not I shall live. I live now by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Murako hano bakuje jambo none, now. None. Ntabwo jewe nkiriho, ni Kristo uba muri jye. None ubuzima bwanjye bwa nonaha, amen, mbubayemo mu kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Mushobora kuba mutarabyumva implication yabyo. Yesu yabambwe hashize imyaka 2000. None Paulo mu Mwuka Wera ayishuye ko igihe yabambwaga ngo ntabwo yari wenyine, ngo nawe wari kumwe nawe, mubambanywa nawe. Uravuga uti ko ntari bwabayeho. Ubu ni bwo bwira ukwiye kumenya. Amen. Nabambanywe na Kristo byari hasize imyaka 2000. Nabambanywe na Kristo. Njyewe nde? Njyewe mwene Adamu warazwe akamero k'icyaha. Mwabibise? Uriya njyewe bagaho atazi Imana. Okay? Agakora ibyo yishakiye. Uwo rero ngo igihe Kristo yabambwaga ngo nawe bambanywe nawe. Bambanywe nawe. None uyu munsi rero ko mwizera, ingaruka yabyo ni yihe? Kuko Kristo yarabambwe, ingaruka amaze kubambwa yahise ataha mu rugo. Byagenze gute? Yahise apfa. Amaze kubambwa yarapfuye, arahambwa. Amen. None ngo nanjye nabambanywe nawe nahise nitahira mu rugo.
abo bamujyanye niho banjyanye. Nanjye narapfuye. Amen. Mpambanwa nawe. Kugeza ubu mwabyumvise. Imana ihabwe icyubahiro. Turiho turaba mu mpitagihe. Turiho turavuga ibyabaye muri past, mu bihe byashize. Hashize imyaka 2000. Kristo igihe bamushira ku musaraba ngo nari muri we, tujyana nawe. Igihe bamubambaga ngo nanjye narabambwe nawe. Igihe yapfaga nanjye narapfuye. Igihe bamuhambaga nanjye barampambye. Kugeza aho birumvikana? Okay. None se imva niyo bayiherezo rya Kristo? Oya. Ku munsi wa gatatu yarazutse. Nimba yarazutse rero nanjye narazutse. Ariko se nimba yarazutse yahise bigenda gute? Yazukanye nanjye. Amen. Noneho nkuko Satani yaratuye muri nje mu muntu wa kamere. Amen. Noneho tumaze kuzuranwa nawe yahise aza gutura muri nje. Kristo wazutse atuye muri njyewe wazutse. Amen. Ubu nubwira ubutumwa bwiza. Kugeza mu byumvise? Ariko ntabwo birarangira. Twavuye mu bihe muri past. Nibyo bita mu Kinyarwanda iki? Imitage. Twaje mu nona mu buzima bwacu. Amen. None batugiye ko Kristo wazutse atuye muri njyewe wazutse. Kuko Kristo yari mu mubiri nyama n'amaraso, nanjye wa kamere baratubambye. Banyise baratubya. None yarazutse tuzuranwa nawe, aba muri yewe nka Kristo wazutse, akaba mu muntu mushya nawe wazutse. Iyo ni mysteri ikomeye. Amen. Ingaruka yabyo ni iherero, niyo nshaka kukubwira. Amen. Nukureba rero Kristo atarabambwa yarameze gute? Yigeze agera mu Rwanda? Uyu munsi ari mu Rwanda? Niyo ndavuga ko ari mu Rwanda. None se ko kiriya gataje yabuze visa? Kubera igataje kiriya ni ukuvuga ngo Kristo atarajya ku musaraba yari limite, yari mu mbago za bene Adamu. Ntabwo yashobora kuba hose icyarimwe. Hanyuma Kristo atarabambwa ni ikimuranga? Intege nke, apana zo gukora icyaha, kuko yari yambuye ubumana. Siyo? Ngo yigize umunyantege nke ku bwacu. Siko bimeze? Nuvuga ngo nubwo ari Imana ishobora byose, yigize umunyantege nke. Niyo mpamvu bamufashe muri rya joro. Kristo atajya ku musaraba ni umunyantege, atari zo gukora icyaha. Kristo atarajya ku musaraba, amen, nuvuga ngo akiri mu mubiri wa Adamu turimo uretse icyaha, il était mortel, yari umuntu apfa. Niyo mpamvu yapfuye rero. Amen. Haleluya. Kristo akiri mu mubiri yari umukene. Handitswe ngo Kristo umutunzi wa byose yigize umukene ngo adutungishe. Bivuga ngo yari umukene. Dushobora kubivuga byinshi cyane.
none uwo Kristo uwo baramubambye, uwo tumaze kuvuga, sibyo? None nanjye tutarabambanywa nawe nari meze gute? Cyangwa wowe nari umunyantege nke, imbata y'icyaha, indwara zikanyibasira, ubukene bukanyibasira, ubwoba bukantekera, ubugome, ubutindi, amen. Ibyo byose limitation, kuba mu mbago, amen. Intege nke, ubwoba, kuba mu mbago, sibyo? Ubukene n'ibindi. Ibyo nibyo byarangaga njyewe nawe tutarajya ku musaraba. None Kristo amaze kuzuka nyuma y'umusaraba, nyuma y'imva, ameze gute? Illimité, ntambago akirimo. Niyo mpamvu yaje mu Rwanda, kuko ntambago akirimo. Niyo mpamvu n'ubu wari warashaka abantu hari Nyamirambo zose, nta namwe akumirwa. Haleluya. Icya kabiri, ntabwo akiri mortel, ntabwo agipfa. Dusomere Abaroma 6:8. Muragurikira. Turareba Kristo w'imbere yo kubambwa n'inyuma yo kubambwa, nawe mbere yo kubambwana nawe n'inyuma yo kubambwa nawe, uzukanye nawe. Ariko niba twarapfanye na Kristo, twizera yuko tuzabanaho nawe. Amen. Wasomye 6:8. 6:6. Kandi tumenye iki, yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe, kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho, twe kugumya kuba imbata z'ibyaha. Amen. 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 9. Kuko tuzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa, urupfu rukaba rutakimufiteho urutabi. Amen. Kristo wazutse ngo ntagipfa, ngo urupfu nta bushobozi rumufiteho. Ariko uriya Kristo akiri umubiri wa kimuntu atarabambwa, yari Kristo ushobora gupfa. Tuvuge Yesu. Nanjye mbere yuko mbambanywa na Kristo, urupfu rwari rufiteho ububasha. Maze kuzuranwa nawe, urupfu nta bubasha rukimfiteho. Wabibizi? Kuko ibiha imbaraga urupfu ngo ni icyaha, kandi imbaraga z'icyaha n'amategeko. Ko ngo amategeko adahari nta cyaha kiba kihari, ko amategeko niyo yamugira icyaha. Iyo Paulo arabidevelopa mu Baroma 7. Batubwiye ko Kristo, amen, wazutse ngo urupfu nta bubasha rumufiteho, ntagipfa. Nanjye, amen, nazuranywe nawe, ni gutyo urupfu nta butware rukimfiteho. Kristo wazutse ni umutunzi wa byose, uko yari yigize umukene ku bwacu. Nanjye wazukanywe nawe, haleluya, nta bukene burangwa mu buzima bwanjye. Kristo wazutse ntabwo akiri mu mbago za kimuntu. Il n'est plus limité par la condition humaine, par l'humanité. Yesu wazutse ntakiri mu mbago. Amen. Nanjye nazuranywe nawe, sinkwiye kwemera imbago. Kristo wazutse, haleluya, ashobora byose. Mwabibise? Kuko mbere twabonye akiri mu mubiri ntiyashoboraga kuba hose icyarimwe, kandi ari Imana. Ibyo yari yabyiyambuye ku bwende bwe. Amen. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Nanjye wazutse muri Kristo. Haleluya. Ibi rero abanyedini birabasitaza nshaka kuvuga. Nanjye wazuranywe na Kristo. Haleluya. Amen. Ishobora byose. Niyo mpamvu Paulo avuga ngo nshobozwa byose na Kristo mpimbaraga. Nothing is impossible with me. Amen. Nta na kimwe kinanira nimba Kristo wazutse ari muri njyewe wazutse. Haleluya. Ibi ni ibintu bikwiye kuba ngo ibi bintu mvuga bibukuri, hakwiye kuba changement de mentalité. Hakwiye kuba guhinduka muri mindset. Ukwiye kumenya ndiyo ndireba he. Ndiyo ndireba muri wa muntu wa kera atarabambwa, cyangwa ndiyo ndireba mu muntu mushya wazuranywe na Kristo nyuma yo kubambanywa nawe. Amen. Tuweza kubibona. Kristo wazutse twumvise ibintu bimuranga ni byinshi ntabwo twabirangiza. Nanjye nazuranywe nawe. Haleluya. Haleluya. Amen. Mfite ubutwari. Obvious. Mfite ubutwari ku batware b'umwijima bose, kuva kuri Satani umwami wabo kugeza akadayimoni ka nyuma. Mfite ubutwari kuri bo. Kubera iki? Kuko Kristo atarabambwa i Getsemani baraje baramufata. Sibyo? Yigize umunyantege. Yababwiye iki? Yababwiye ngo nahoranye namwe iminsi yose, nigisha no mu ngoro ntimwigeze mumfata, ngo ariko inigiye cyanyu nicyo ubutware bw'umwijima. Bivuga ngo Kristo yigize umunyantege. Ibiremwa yiremeye baramufata, biramufata, baramutwara, baramukubita, kandi ariwe yabaremye. Ibyo rero yabikoze yemeye kuba mu mbago ya bene Adamu. Ariko amaze kuzuka basubutu. Piga amavuko bana Yesu Kristo. Amaze kuzuka nile yamutinyuka. Toutes les armées du monde, ingabo zo kwisi zose na za kabuhariwe zose n'aba snipers bose zose zishizwe hamwe, Yesu agahagarara, bose kumureba gusa bahinduka imirambo. Kuko Kristo wazutse yitwa Almighty God, Imana ishobora byose, El Gibor. Hallelujah. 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 Amen. Ah. Yitwa Yahweh Sabaoth. Kristo wazutse ntabwo ashobora kumufata nk'Igetsemani. Ntibishoboka. Kuko ubu yasubiye mu butware bwe, yasubiye mu mbaraga ze, yasubiye mu bana bwe, yasubiye mu bwiza bwe no mu cyubahiro cye. None nanjye ngo nazuranywe nawe. Hari njyewe w'imbere yo kubambanywa nawe, hari njyewe w'inyuma yo kubambanywa nawe. We ntabwo akiri wa wundi, ubwo nanjye sinkiri wa wundi. Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Dusome hano rero Korinto wa kabiri. Mana ishimwe. Abakorinto wa kabiri ibice 5 umurongo wa 16. Nicyo gituma uhereye none tutazagira dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko noneho ntitukimutekereza dutyo. Amen. Nimba twatekerezaga Kristo muri wa mubiri wa kimuntu, amaze kuzuka ntitukimutekereza gutyo.
ngo natwe ubwacu turi muri we nitwitekereze uko twari mbere, n'abantu ntibarutekereze gutyo. Hano habaye change, habaye mutation, habaye guhindurwa. Ngo ari uko Kristo yatekerezwaga, ariko amaze kuzuka Paulo avuga ngo ntabwo akwiye kongera kwitekerezwa gutyo. Wabise Kristo wa mbere y'umusaraba hari uko bamubonye, cyangwa abatamubonye hari uko bamumvise. Amaze kuzuka, amen, ngo ntabwo akwiye gutekerezwa uko yatekerezwaga mbere. Nawe rero niko kiye kumera, nimba wumviriza ibyo nkubwira mu izina rya Yesu. Ngeze rero ku ntego igufasha kumenya ibi byose twamaze kubona. Twagiye muri passé mu mitagihe imyaka 2000 ahantu hitwa Golgotha, tumvise byabaye hariya. Amen. Noneho mukare yatuzanye uyu munsi mu gihe cyacu ingaruka y'ibyabaye Golgotha, ko ikomeza kugeza nanone izakomeza n'ejo na hariya. Amen. Igikorwa cyatangiye mu bitagiye ko cyakomeza, ingaruka zirahari none munsi. None ikibazo niki, kuko twavuze byinshi ugasanga mu buzima bwacu ntago tubibona, tubaho nk'abandi bantu bose, sibyo? Ni ibintu bibiri, cyangwa bibiri byivuga ntabwo ari byo, cyangwa ni twe tutatahuye. Ndibaza ko igisubizo nuko turatahura ko Bibiliya ivuga ukuri. Mungurikire rero. Amen. Kugira ngo Paulo yavuze ngo nabambanywe na Kristo, none uyu munsi sinkiriho, ngo nimba ndiho si jewe, ngo ni Kristo ari muri iki nacyo. Ngo ubuzima noneho ndimo maze, amen, maze kubambanywa nawe no kuzukana nawe, ngo mbumbeshejeho no kumwizera. Mubibise nivuga ngo kwizera niko gufata ibyakoretse ku musaraba. Amen. Nubwo twari tutaravuka, haleluya, ibyakoretse ku musaraba, kwizera niko kubivana ku musaraba kukabitereka uno munsi mu buzima bwawe. Nguko, haleluya, haleluya. Niyo mpamvu navuze ngo iriya present perfect tense, iriya shinga bakoresheje mu Cyongereza, ni ukuvuga ngo iyo wakoresha iriya I've been crucified with Christ, ni ukuvuga ihuza, ni link, ihuza ibintu byabaye mu mitagihe ikabihuza n'ibiriho nonaha. Amen. Iyo ukoresheje iriya yitwa passé composé, nuko bitajyanye n'Igifaransa, niyo mpamvu yitwa present perfect, kuko ntabwo ivuga gusa ibyaha, ivuga ibintu byatangiye mu bihe byashize ariko bigakomeza mu ngaruka yabyo no mu gihe turimo. Nivuga ngo ni present irenze present isanzwe. Amen. Nivuga ngo rero iyo mu Cyongereza bakoresheje iriya present perfect, haba hariho link, haba hariho umugozi uhuza ibintu byabaye na situation present cyangwa situation y'uwo mwanya. None gendi muri 2025, sibyo? Yesu yabambwe ku musaraba ashinya ku 2000. Amen. Paulo yavuze ngo I have been crucified with Christ. I have been. Nivuga ngo ibyabaye hariya kabone nuko ntari bwavuke, kubera kwizera mfite muri we, haleluya, nabibanyemo nawe, nabibanyemo nawe, hanyuma uyu munsi mbirimo, bigenderamo. Amen. Tukwiye guhinduka mitekereze yacu, tukwiye kuva mu bintu by'idini tukamenya realite, ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nimba abadayimoni bahagurutse
ukaba warayizeye Yesu Kristo n'umurimo wakoze ku musaraba, bazuhinduke mu mitekerereze yawe, ntiyongere kwireba nk'uko wireba, ntiyongere kwireba uko abantu bakureba, ahubwo wirebe mu mbitagihe ku musaraba ubambanywa nawe, wirebe mu mbitagihe uhambanywa nawe, wirebe mu mbitagihe uzuranywa nawe, hanyuma wirebe nonaha kuri cyari mwigisha muri we. Ntukongere kwitekereza nka mbere utaraba muri Kristo, kandi hagira umuntu agutekereza nka mbere umubwire ngo shauri yako ibyo ni ibyawe, jewe umuntu uvuga ntawe nzi. Amen, amen, haleluya. Niba avuga ati wowe wajyaga ku bapfumu kandi ibyo wabikora utarajya ku musaraba hamwe na Yesu, amen, wewe umubwire ati wewe uheruka inzira muki. Nikupe habari, gisia mtu anakukumbusha dhambi zako, ni umva umuntu akwibutsa ibyaha byawe, anakukumbusha sema wewe umefanya hivi, umekwenda kwa waganga wa kienyeji, umekwenda pale, umekunywa pombe, ulikuwa kahaba na kadhalika. Agakwibutsa ibihe wabayemo, ngo wagiye ku bapfumu, wowe wakoze ibi nibi, wagiye mu nzoga n'ibindi bitandukanye, ulikuwa kahaba, wari indaya, ulikuwa mwivi, wari umujura, pickpocket, wari umujura. Wanakuambia mambo hayo yote, bakubwira ibyo byose. Sasa umgeukee umwambie, rero uzahita umuhindukira umubwire ngo umejidanganya ndugu, wibeshe muvandimwe, uwo mtu msimjue, uwo muntu uri kuvuga nago muzi. Sasa rero wowe hawitwi Manirakiza Peter, jina lako si Manirakiza Peter. None se nago witwa Manirakiza Peter? Huyo Manirakiza Peter unasema mimi simjui, avuga ngo uriya Manirakiza Peter nago muzi. Sasa wewe si ndugu yake fulani, rero nago uri mwene wabo na kanaka. Ndiyo, mimi ni ndugu yake fulani, lakini haiko mtu huyu ambaye unasema yego ndi muvandimwe, ariko uwo muntu uri kuvuga nago ari njewe. Sasa acha nikupe habari, rero reka nkubwire inkuru. Uwo Manirakiza unasema, uwo nguwo Manirakiza uri kuvuga 2000 ago, imyaka 2000 ishize. Hallelujah, amen. He has been crucified, yarabambwe. He has been crucified with Christ. Yarabambwe. Huyu alisulubiwa, uri yarabambwe. Nikupe habari tena, nkubwire indi nkuru. Na hakubaki kwenye msalaba pale, nta nubwo hakubaki kwenye msalaba, nago yagumye ku musaraba, wamemzika, baramuhambye. Nende ukupa story, nkomeze nkubwire izo nkuru. Siku 3 baadaye, imyinshi 3 ishize, alifufuka, yarazutse. Nende ukupa story, nkomeze nkubwire izindi nkuru. Ndio maana niko hapa, niyo mpamvu ndi hano, kwa sababu mimi nimefufuka, uko njewe narazutse. Mimi siko tena Manirakiza Peter ule, nago nyiri wa undi Manirakiza. Mimi ni kiumbe kipya katika Kristo, megisha muri Kristo. Yule alikufa, yule uriya yarapfuye uri kuvuga. Na ndio maana katika lugha zetu wanasema, niyo mpamvu mu rurimi rwacu bavuga ngo ntabwo ari byiza kuzura kaboze. Hayo mambo hayo misi ya juu tena, ibyo nago mbizi rwose. Na ndio maana shetani akitutafuta watu kama sisi, niyo mpamvu satani ari kudushakisha, anatukosa, aradushaka katubura, anatembea continent after continent, ava mu mugabane umwe akajya mu wundi, tafuta Manirakiza Peter, agashaka Manirakiza Peter, anamkosa, akamubura. Sasa ulimwenguni mbona yuko wapi? Rero isi kuko namubuza arihe? Yumo ndani ya Yesu, anaburudika, ari muri Yesu, aguwe neza. Ndani ya Yesu shetani anageuka kipofu, muri Yesu satani ahinduka impumyi. Hata kivaa miwani ya namna gani, nubwo yakwambara marinete ameze gute, ndani ya Yesu haoni kitu. muri Yesu nta kintu ababona.
tukiwa ndani ya Yesu, iyo turi muri Yesu, shetani anakuwa kama wale majeshi wa Syria. Satani atahinduka nka za ngabo z'Abasiriya. Walikwenda kumtafuta nabii Elisha, bagiye gushaka umuhanuzi Elisha, hawakumuona, baramubura, na yuko pamoja nao, kandi ari kumwe nabo, kwa sababu walikuwa vipofu, kuko bari bahumye. kwa sababu nabii wa Mungu, kuko umuhanuzi w'Imana alikuwa ndani ya Mungu. yari mu Mana. Zama ndani ya Mungu, igihe turi mu Mana, zama ndani ya Mungu, ibira mu Mana, shetani hawezi kukuona, Satani ntabwo ashobora kukubona, wachawi hawezi kukuona, abapfumu n'abarozi ntibashobora kukubona, kuzimu hawezi kukuona, kuzimu ntibashobora kukubona. zama ndani ya Mungu, ibira wibire muri mu Mana, zama ndani ya Kristo, ibira muri Kristo, wachawi hawezi kukuona, abapfumu ntibashobora kukubona, mapepo hawezi kukuona. abadayimoni ntibashobora kukubona. Ndani ya Yesu, muri Yesu, shetani hawezi kuona. Satani ntabwo ashobora kukubona. Il y a des vitres blindées kilométriques. Mmeshaona kale kagari ka the Pope. The Pope. Do you know? Do you know the car? The small car. Murabona twa tumodoka dutoya ya Pope. The Pope. Papa mwabona agenda muri kaka modoka ke gato. Kafite n'ibirahuri. Gafite ibirahuri. Ibirahuri biri blindé. Ni mitamenwa. Bakipiga banapiga pale hawawezi kumpata. Barashe ntago bashaka kumugeraho. Sasa ndani ya Yesu, rero muri Yesu kuna virahuri vile, hari ibyo birahuri blende by'ibitamenwa kilometrique, bitamenwa bifite ubugari bunini cyane. mishale ya shetani haiwezi kufika pale, imyambi ya Satani ishobora kuhagera. Sasa nitakwambia habari njema. Rero ndashaka kubwira inkuru nziza. Tumesulubiwa na Kristo, twarabambanwe na Kristo, tumefufuka na Kristo, twarazuranwe na Kristo. Ikiwa tunaishi leo, rero niba turiho uyu munsi, sisi watu wa kale wanaishi, ntabwo ari twebwe abakera turiho. Kristo alifufuka anaishi ndani yangu. Kristo azutse ni urituye muri nje, katika imani, mu kwizera. Na mimi si yule wa kale, nanjye ntago nkiri wa undi wa kera. nami nimefufuka na Kristo, nanjye nazuranwe na Kristo. Lazima historia maisha yangu ibadilike. Byanze bikunze amateka y'ubuzima bwanjye akwiriye guhinduka. Il doit y avoir l'avant et l'après. Hagomba kuba mbere na nyuma. Ikiwa maisha yako ni yale yale, rero niba ubuzima bwawe ari bwa bundi, wewe haujajua maneno haya, wewe naguramenya aya magambo, ungariki ndani ya giza, uracyari mu mwijima. Unastahili leo Mungu akufungue akili. Rero ukeneye ko Imana uyu munsi gufungura ubwenge, kwa sababu ndani ya Kristo, kuko muri Kristo historia ni nyingine, amateka barayandi. Bwana amebadilisha kila kitu, umwami yahinduye byose. Biblia inasema, Biblia iravuga ngo mtu akiwa ndani ya Kristo, umuntu yari muri Kristo, mambo yote yanakuwa mapya, byose biba bihindutse bisha, ya kale yamekwisha, ibya kera biba bishize. Tazama mimi Bwana nimeyafanya yote kuwa mapya. Aravuga ngo dore ngewe mwami mbihinduye byose kuba bisha. Sasa sijui habari zako wewe. Rero sinzi inkuru zawe, amateka yawe, maisha yako, ubuzima bwawe yanalinganishwa na mtu ambaye alifufuka na Kristo? Ese asa n'umuntu wazuranwe na Kristo, ama ungaliki na maisha yale yale, cyangwa uracyafite bwa buzima wari usanganwe? Hiyo ni swali ya kujiuliza. Ils n'ont pas compris ces vérités. Ntabwo bigeze basobanukirwa ukukuri. Paul est en train de nous amener dans une autre dimension. Paulo ari gutwinjiza mu rundi rwego. Nous avons été crucifiés avec Christ il y a 2000 ans. Twabambanwe na Kristo hashize imyaka 2000. Comme Christ n'est pas resté à la croix, nkuko Kristo atagumye ku musaraba, il est ressuscité le 3e jour. yarazutse ku munsi wa gatatu. Paul nous dit, Paulo aratubwira ngo, comme il nous a entraînés dans sa mort, nkuko twajyanye nawe mu rupfu rwe, comme il nous a entraînés dans sa mort, nkuko
yatujyanye mu rupfu rwe, il nous a entraînés aussi par la puissance de la résurrection. yaranatujyanye mu mbaraga z'umuzuko. Comme il nous a entraînés dans sa mort, Nk'uko yatujyanye mu rupfu rwe, il nous a aussi entraînés dans sa ni résurrection. nako yatujyanye mu muzuko we. Là où il est, nous sommes. Là où il est, nous sommes. Aho ari natwe niho turi. Comme il est, nous sommes aussi. Nk'uko ari natwe niko turi. Jésus ressuscité, Yesu wazutse, la mort n'a plus de pouvoir sur lui. urupfu nta bubasha rukimufiteho. Et moi qui suis ressuscité avec lui, Nanjye wazuranywe nawe, la mort devrait ne pas avoir de pouvoir sur moi. urupfu nanjye ntabwo rukwiriye kugira imbaraga muri njye. Comme Jésus est illimité aujourd'hui, Nk'uko Kristo atagira imbago uyu munsi, moi aussi je devais être illimité. nanjye nkwiriye kubaho nta mbago mu buzima bwanjye. Parce que la Bible me dit, Kuko Bibiliya irambwira ngo celui qui s'unit avec une prostituée, ufatanyije na maraya il devient une seule chair avec la prostituée. ahinduka umubiri umwe na maraya. Et celui qui s'unit à Christ, N'ufatanyije na Kristo, parce que le Seigneur est esprit, kuko umwami ari umwuka, il devient même esprit avec lui. ahinduka umwuka umwe hamwe nawe. Ça veut dire je suis illimité aussi Ni ukuvuga ngo nanjye nta mbago mfite dans ma capacité d'agir. mu bushobozi bwo gukora. Comme Jésus est riche de tout, Nk'uko Kristo ari umutunzi wa byose, moi aussi je devais être animé, habité par la pensée de richesse. nanjye nkwiriye kuba muri nge ari mu mitekerereze y'ubutunzi, La pensée d'abondance. imitekerereze y'ibisaga. Alléluia. Amen. Mon langage doit être un langage d'abondance. Imvugo yange ikwiriye kuba imvugo y'ibisaga. Et puis, Ikindi, comme Jésus est tout puissant, nk'uko Yesu ashobora byose, il a le pouvoir de s'assujettir toutes choses. afite imbaraga zo kwigandurira byose. Moi aussi en Christ, Nanjye muri Kristo je puis tout par lui. shobozwa byose na Kristo. Alléluia. Amen. Acclamons Jésus. Dukomere Yesu amashyi. Ce n'est pas une nouvelle de religion. Ntabwo ari idini rishya. Mon message n'est pas un message religieux. Ubutumwa ntabwo ari ubutumwa bw'idini. Ça, c'est la bonne nouvelle. Ni ubutumwa bwiza. L'évangile veut dire bonne nouvelle. Ni ubwitwa ubutumwa bwiza. Gospel means good news. Inkuru za Yesu zitwa ubutumwa bwiza. Ce message est adressé à toi Ubutumwa ni wowe bureba. qui est présent ici et celui qui me suivra sur Internet. Wowe uri hano n'abandi bazadukurikira kuri interineti. C'est un message révolutionnaire Ni spirituellement. ubutumwa buzana impinduramatwara mu Oh, la mwuka. Shakara Marasanda. Amen. Écoutez-moi, Munyumve, comme Jésus nk'uko Yesu ressuscité. wazutse. Alléluia. Amen. Il n'a pas de limite. Ntabwo agifite imbago. Moi aussi, je n'ai plus de limite. Nanjye nta mbago ngifite. Comme Jésus est riche Nk'uko Yesu ari umutunzi en tout, muri byose, moi aussi en lui, je suis riche. nanjye muri we ndi umutunzi. Comme Jésus est plein de puissance, de pouvoir, Nk'uko Yesu afite imbaraga n'ubushobozi, moi aussi je le suis. nanjye niko ndi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La mort n'a plus de pouvoir sur moi. Urupfu nta bubasha rukimfiteho, Comme il n'a plus de pouvoir sur Jésus. nk'uko rutagifite ububasha kuri Yesu, Parce qu'il a vaincu kuko yaranesheje le pouvoir de la mort. imbaraga z'urupfu. Comme Jésus est immortel, je suis immortel. Kuko Yesu adapfa nanjye ntago mpfa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Comme Jésus Nk'uko Yesu, ressuscité. Yesu wazutse. Alléluia. Amen. Il est dans la gloire. Ari mu bwiza no mu cyubahiro, Immaculé. nta cyaha. Moi aussi en Christ. Nanjye muri Kristo Ressuscité avec lui. nazuranywe nawe. Le corps du péché a été détruit à la croix. Umubiri w'icyaha warabambwe ku musaraba. Maintenant, dans le corps que je porte aujourd'hui, Rero mu mubiri mfite uyu munsi il y a quelqu'un à l'intérieur hari urimo imbere, en qui Jésus vit. En qui Jésus vit. ari uwo mubiri ariho Yesu atuyemo. Jésus ressuscité. Yesu wazutse Il vit en moi, ressuscité aussi. atuye muri nje kandi nanjye narazutse. Alors, Rero je ne suis plus sujet au péché. ntago nkiri imbata y'ibyaha, Je suis libéré du péché. narabohowe ku cyaha, Je suis dans la justice de Dieu. ndi mu gukiranuka kw'Imana. Alléluia. Amen. Dieu m'appelle juste. Imana inyita umukiranutsi.
Parce que je suis ressuscité. kuko narazutse. Le péché n'a plus de pouvoir sur moi. Icyaha nta mbaraga kimfiteho. La mort aussi n'a plus de pouvoir sur moi. N'urupfu ntabwo rugifite imbaraga kuri. Il n'y a plus de condamnation. nta teka nta rubanza. La condamnation est tombée sur moi à la croix avec Jésus. Urubanza rwanje ku musaraba hamwe na Yesu. Dieu a jugé l'ancien François Imana yaciriyeho iteka François wa kera à Golgotha ku igorogota lorsque j'étais crucifié avec Jésus. igihe nari mbambanwe na Kristo. Alors le François qui vit aujourd'hui, Rero François uriho uyu munsi Dieu le déclare juste. Imana imwita umukiranutsi. Quand il me voit, igihe Imana imbonye il ne voit que la justice de Jésus. ahita utibona ugukiranuka kwa Yesu. Voilà pourquoi je ne dois pas marcher avec la culpabilité. Niyo mpamvu nakwiriye kugenda niciraho iteka. Je dois être libéré dans mon mental. Nkwiriye kubohoka mu mitekerereze yanjye. Je ne dois plus penser comme avant. Ntabwo nkwiriye gutekereza nka kera. Paul dit, Pawulo aravuga si nous ngo avons connu Christ avant, niba twaramenye Kristo kera selon la chair, mu buryo bwo mu mubiri, on ne le connaît plus maintenant ntabwo ari de la uko sorte. tukimumenya. Il est ressuscité. Yarazutse. C'est le Christ glorifié. Ni Kristo wahawe ubwiza. C'est le Christ dans la gloire. Ni Kristo uri mu bwiza. Illimité, Nta mbago. tout puissant, Ushobora byose. plein de force, Yuzuye imbaraga. plein de vie. Yuzuye ubuzima. Ora shakara marasanda. Amen. Tel il est. Uko ari. Amen. Nimeshika nguvu zote za dini, Nafashe imbaraga zose z'idini. nimezishika mateka, Nazifashe mpiri. nimezitia chini ya nyayo za Yesu. Zishira munsi y'ibirenge bya Yesu. Haleluya. Amen. Nimezitia chini ya nyayo za Yesu. Nazishize munsi y'ibirenge bya Kristo. Tout ce qui t'empêche la liberté, Ikikubuza cyose umudendezo. hein? Amen. Je l'amène captif Ndagifashe mpiri. à l'obéissance de Christ. Munsi ubasha mu kumvira Kristo. Alléluia. Amen. Savez-vous que c'est la parole qui a créé le monde? Mwari muzi ko ari ijambo ry'Imana ryaremye isi? Savez-vous que c'est la parole qui a créé l'univers? Murabizi ko ijambo ari ryo ryaremye isanzure? Hébreux 11, Abaheburayo igice cya 11 chapitre 3, Umurongo wa gatatu. verset 3. umurongo wa gatatu. Hébreux 11, 3. Abaheburayo 11 umurongo wa gatatu. Nous savons que le monde a été créé par la parole de Dieu. Turabizi ko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Et ce qui est visible n'est pas sorti de ce qui est... Ce qui est visible n'est pas sorti de ce qui est visible. Il est sorti de ce qui est invisible. Ibigaragara ntabwo byaremwe n'ibigaragara, ahubwo byaremwe n'ibitagaragara. Par la foi, c'est la parole qui a amené l'univers. Mu kwizera ni ijambo ryahamagaye isanzure. Alors tu peux sous-estimer la puissance de ces paroles. Rero ushobora gusuzugura imbaraga z'aya magambo. Tu peux sous-estimer ça. Ushobora kuyasuzugura. Mais ces paroles, Ariko aya magambo là où elles ont été crues, aho yizewe hose tout au long de ces 2 millénaires, muri iyi myaka 2000 yose, les mêmes paroles aya magambo nyine que tu es en train d'entendre uri kumva ont changé des milliers de vies, yahinduye ibihumbi n'ibihumbi by'abantu, ont changé des destinées. yahinduye icyerekezo cy'amateka y'abantu. Alléluia. Amen. Parce que la parole crée la foi en toi. Ko ijambo rirema kwizera muri Et wowe, la foi saisit les promesses de Dieu. kandi ukwizera kugasingira amasezerano y'Imana. Si tu veux voir aujourd'hui Niba ushaka kubona uyu munsi la réalité de la puissance de ce que Jésus a fait à la croix ukuri kw'imbaraga z'ibyo Yesu yakoze ku musaraba, et la foi en lui, en son œuvre, gira ukwizera muri we no mu murimo yakoze, et tu vas voir uraza kubona que ces paroles, ko aya magambo ce ne sont pas des mots en l'air. ntabwo ari amagambo gusa ari aho, Ce sont des paroles pleines de vie ni amagambo afite ubuzima muri yo, qui peuvent transformer ta vie. ashobora guhindura ubuzima bwawe. Aucun pouvoir, Nta mbaraga na aucune zimwe, puissance, nta bushobozi na bumwe, aucun être, nta mwana w'umuntu n'umwe, fut-il spirituel yaba ikiremwa cy'umwuka ou les hommes dans la chair, cyangwa abantu bambaye umubiri, peuvent bishobora nager à contre-courant de ces paroles, bishobora aller à contre-courant de ces paroles. bishobora kurwanyira ijambo. Ces paroles, Aya magambo
La Bible les appelle la puissance de Dieu. Bibiliya iyita imbaraga z'Imana. Paul dit, je n'ai point honte de l'évangile. Pawulo aravuga ngo ntago mfite izo nsoni z'ubutumwa bwiza. Sionei haya injili. Simfite isoni z'ubutumwa bwiza. Mais ça c'est l'évangile. Ubu ni ubutumwa bwiza. Je n'ai point honte de l'évangile. Ntago nkorwa n'isoni n'ubutumwa bwiza. C'est une puissance de Dieu. Ni imbaraga z'Imana. Pour quiconque croit. Kuwizera wese. Aux Juifs premièrement. Mbere na mbere ku Muyuda. Ensuite aux Grecs. No kubagiriki. Sionei haya injili. Ntago nkorwa n'isoni n'ubutumwa Ni bwiza. uwezo wa Mungu. Kuko ni imbaraga z'Imana. Uletayo wokovu. Bizanira agakiza. Kwa yote aminiye. Kuri wese wizera. Ku Muyahudi kwanza. Mbere na mbere ku Muyuda. Na Myunani pia. No kumugiriki. Ukingoja ingine njia ya wokovu hautaipata. Nutegereza indi nzira y'agakiza ntayo uzabona. Ukingoja ingine njia Mungu ashughulike na mambo yako hautaipata. Nushaka indi nzira Imana ibasha kwitwarika mu bibazo byawe ntayo uzabona. Mungu ana njia moja tu. Imana ifite inzira imwe gusa ya kukutana na shida ya wanadamu. Yo guhura n'ibibazo by'abana b'abantu. Injili ya Yesu Kristo. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia moja tu. Hiyo niyo nzira yonyine ambayo Mungu ameamua. Imana yafashe icyemezo. Ili ashughulike na shida za wanadamu. Ngo yitwararike n'ibibazo by'umunyoko muntu. Injili ya Yesu Kristo. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ndizo nguvu za Mungu. Ndizo mbaraga z'Imana. Haleluya. Amen. Ukiamini injili. Ni wizere ubutumwa bwiza. Na injili nasema nini? Ese ubutumwa bwiza buvuga iki? Nimesulubiwa na Kristo. Nabambanwe na Kristo. Na leo kama nipo, na n'uyu munsi niba ndiho, si mimi nipo, ntabwo ari nje uriho, bali ni Kristo ndani yangu. Ni Kristo uri muri nje. Na maisha yangu ya leo, n'ubuzima mbayemo uyu munsi, ninayaishi mbamo muri ubwo buzima kwa kuamini mwana wa Mungu, mu kwizera umwana w'Imana aliyejitoa kwa ajili yangu, witanze ku bwanjye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Unaamini hayo? Ese urabyizera? Amen. Amen. Mungu anataka leo Imana irashaka uyu munsi ubadilishe jinsi unajitambua. Uhindure uburyo wiyizi. Badilisha. Hindura jinsi unajitambua. Uburyo wiyizi. Tu es le fils ou la fille de maman? Uri umuhungu cyangwa umukobwa wa mama wawe? C'est ce que tu crois? Nuko nibyo utekereza? La Bible dit. Bibiliya iravuga ngo oui, cela c'est vrai. Yego ibyo ni ukuri. Ça a été vrai jusqu'au jour où tu as été crucifié avec Christ. Ni ukuri kugeza umunsi wabambanwe na Kristo. Maintenant tu n'es plus le fils, la fille de maman. Ubu rero nagukira umukobwa n'umuhungu wa mama. Non. Oya. Maintenant tu as changé d'identité. Uyu munsi wahinduye icyo uri cyo. Maintenant on te reconnaît plus dans cette généalogie. Ubu ngubu nago tukikureba muri urwo ruhererekane rw'abukomokaho, muri ibyo bisekuruza. Non. Oya. Non. Oya. Si nous sommes en Christ, niba turi muri Kristo, Dieu ne nous reconnaît plus dans cette généalogie. Imana nago kitureba muri urwo rutonde rwabo dukomokaho. Non, Dieu ne te voit plus comme ça. Imana nago kibareba gutyo. Nimba abanyarwaya n'abandi bose ukomokaho hari ibintu bagiye bakora baterekera n'ibiki byose n'ibicuma n'inkono z'itabi n'ibiki byose, hashobora kuba harimo n'abicaga abantu iki byose, abo ntabwo Imana ikikureba muri abo. Ça ce n'est plus ta généalogie. Ibyo nago bikiri ibisekuruza byawe. Ntabwo bikiri ngo Yesu mwene Mariya, ngo Yosefu abavandimwe si bariya. Paulo avuga ngo ibyo byarashaje, ntabwo tukimumenya gutyo. Oya. Amen. Nawe nibavuga gutekereze muri byo bisekuruza. Ce n'est pas que nous ne reconnaissons pas nos familles, non. Ntabwo ari uko tutemera imiryango yacu, ariko turavuga muri identité nshasha. Amen. Turavuga mu irangamuntu rishya. Amen. Ryo mu mwuka. Amen. Oui, tu aimes tes parents, tes grands-parents, etc. C'est bon. Yego ukunda ababyeyi bawe, ukunda basogokuru bawe. C'est le moyen naturel, le canal naturel par lequel Dieu a voulu que tu viennes au monde. Niyo nzira isanzwe Imana yahisemo kugira ngo unyuremo kugira ngo uze hano ku isi.
But I'm talking about another thing. ariko ndi kubabwira ibijyanye n'ibindi, A new story n'andi mateka, n'indi nkuru nsha, from the cross. inkuru ituruka ku musaraba, From the cross. ituruka ku musaraba, From the cross. ku musaraba. Jesus of Nazareth, Yesu Kristo w'i Nazareti, the Son of the living God, umwana w'Imana nzima, High Master God. Imana y'ubushobozi. Jesus on the cross. Yesu ku musaraba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Has done Yarasoje, a new story for you. yaratangije amateka masha. Unaweza leo kuingia katika Uyu munsi ubasha kwinjira, this reality ushobora kwinjira muri uku kuri, na ukaona Mungu ukabona Imana, anashughulika na wewe, Imana ikwitwararika, anabadilisha kila mambo, Imana igahindura buri kintu cyose, anakupa nguvu, Imana ikaguha imbaraga, unashinda yale ambayo alikuwa anakushinda. ibyakuneshaga ugatangira ukabinesha, Unatembea katika uwepo wa Mungu, ukagendera mu kubaho kw'Imana, unatembea katika new identity. ukagendera mu kamero gasha. Hallelujah. Amen. Haya si habari za dini, Izi ntabwo ari inkuru hii z'idini, ni neno la kweli. ni ijambo ry'ukuri. Heri anayeamini haya, Hahirwa uwizera aya magambo, maisha yake yatabadilika. ubuzima bwe burahinduka. Alors pour conclure, Rero kugira ngo twanzure, écoutez-moi bien. munyumve neza, Ces paroles que Dieu m'a données, aya magambo Imana yampaye, il me les a données, ces paroles, yampaye aya magambo comme un rhéma pour toi. nkarema ku bwawe. Ne prends pas ces paroles comme du logos. Ntufate gusa aya magambo nk'inyigisho zisanzwe, Prends ces paroles comme rhéma. ufate aya magambo nka rema, Parce que la semaine dans laquelle nous venons de kuko sortir, iki cyumweru turangije, Dieu nous a parlé Imana yatubwiye de l'audace, ubushizi bw'amanga, de l'héroïsme qui est en Christ. ubutware muri Kristo. Alors Dieu nous dit comment nous pouvons accéder à ça. Rero Imana itweretse inzira dushobora gusingira ibyo. Nous ne devons plus nous voir Ntabwo tukwiriye kongera kwibona dans le vieux homme. mu muntu wa kera, Nous devons nous voir maintenant noneho tukwiriye gutangira kwibona comme des êtres nouveaux, nk'ibyaremwe bisha, ressuscités avec Christ. byazuranywe na Kristo, Une nouvelle identité. akamero gasha. Tel il est, Uko ari tel nous sommes. niko turi. C'est ce que nous voulons lire pour finir. Nibyo tugiye gusoma kugira ngo turangize. Alléluia. Amen. Dans l'épître, la première épître de Jean, au chapitre 4, verset 17. Iri jambo rijyanye mu rugo rwose. Iri jambo rijyanye rwose. Amen. Iri jambo rikurutira amamiliyari y'amadolari wabona. Amen. Kuko yakozwe n'abantu. Kandi ashobora no guhinduka ibipapuro mu kanya kose. Écoutez, tel il est, tel nous sommes aussi dans ce monde. Icyo nishaka kubona. Uko ari niko natwe turi hano mu isi. kuko uko ari ariko turi muri iyi si. Amen. Kuko uko ari ariko turi muri iyi si. Amen. Écoutez, tel il est, tel nous sommes aussi dans ce monde. Uko ari niko turi mu isi. Muri magambo yose ari muri murongo dufatiri. Tel il est, tel nous sommes dans ce monde. Uko ari niko turi mu isi. English Bible. In this world we are like Jesus. We are like Jesus. in heaven, in this world. Hein? Tel il est, tel nous sommes dans ce monde. Uko ari niko turi mu isi. Funguka masikio ndugu yangu. Funguka amatwi yawe afunguke. Tel il est, Uko ari tel nous sommes dans ce monde. niko turi hano mu isi. Hein? In this world, Muri iyi si says the Bible, niko umwami avuga. we are like Jesus. Turi nkuko Kristo ari. Ese murabyumva ibyo? Hein?
In this world, muri iyi si we are like Jesus. turi nk'uko Kristo ari. None Kristo ari gute? Niryo jambo ushaka kugira ngo mutahane. Ngo uko ari, ngo niko natwe turi muri isi. Nihe nshinga bakoresheje? Uko yahoze atarajya ku musaraba, uko ari right now, uko ari right now, ngo niko natwe turi hehe mu ijuru muri iyi si. None ari gute? Iyi niyo jambo rirezuma rivuga byose navuze. Ngo uko ari umwami Yesu, ngo niko natwe turi hehe muri isi. Uko ari Yesu Kristo, ngo niko turi hano i Remera. Uko ari umwami Yesu, niko turi hari i Nyamirambo, niko turi hano mu Rwanda. Uko ari twega bamwizera, ngo niko turi. Isi rero nitubone gutyo. Wasiongeze kukuona katika ule mtu wa kale, nibongere kukubona nka wa muntu wa kera. Waambie ule mtu mimi simjui, uvuge ngo uwo muntu nje nawe nzi. Haumjui, nago muzi. Sasa wewe ulikuwa mwivi, ulikuwa mlevi, ulikuwa nini na nini? Wewe ni wari umujura, ni wari umusinzi. Mwambie mimi simjui mimi. Uwo muntu nawe nzi njewe. Subiza aho yakuye. Mimi simjui uwo mtu. Uwo muntu nawe nzi. Sasa wewe uliiba, ulifanya hivi? Ese wewe nago wibye nako wakoze ibi nibi? Dada yangu. Mama yangu. Mzee. Mzee. Kijana. Musori. Mimi si uwo mtu simjui. Je uwo muntu nawe nzi. Subiza aho yakuye. Mimi huyu nakwambia, jewe uyu muri kuvugana, mimi nazungumza nawe, jewe uri kuvugana nawe, uwo mtu simjui. Uwo muntu nawe nzi. Si wewe. Si wowe. Wewe ntago wize hana. Ntago wiganye nabakanaga. Ntigeze gutura hari. Ewana, mimi nakwambia mimi simjui uwo mtu. Genda kubwira nawe nzi. Mimi mtu wa jina hilo najua. Je umuntu nzi muri iryo zina? Mimi namjua. Je ndamuzi, ila simjui katika hali hiyo. Ariko nago muzi muri ubwo buryo muzi. Namjua ya kuwa ni mtakatifu. Nziko ari uwera. Namjua ya kwamba iko smart. Abizi ko ari umuntu rwose utunganye. Ni smart hapa, ni umuntu ufungutse mu mutwe, ndani no pale, mu mutima ameze neza, ndani moyoni ni smart, mu mutima ameze neza. Ni mtu ambaye anatembea katika kweli, ni umuntu ugendera mu kuri, ni mtu anatembea katika furaha, ni umuntu ugenda n'umunezero, ni mtu anafurahia kuona watu wanabarikiwa, ni umuntu wishimira kubona abantu bahabwa umugisha, ni mtu ambaye anapenda kubariki watu, ni umuntu ukunda guha abantu umugisha. Mimi simjui kama mchoyo. Jewe nago muzi nk'umuntu w'Imana. Ni mtu ambaye anapenda kuwabariki watu. Ni umuntu ukunda gutanga guha abantu umugisha. Uwo mtu atafungua macho namna hii. Umuntu rero arakanura amaso. Umuntu abaho. Kandi cyo turavugana. Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Amashi menshi ku Mwami Yesu. Je termine en vous disant, ndasoza mbabwira, ne croyez pas que cette vie est inatteignable. Ni mutekereze ko ubu buzima turi kwiga umuntu atabusingira. Elle est atteignable. Birashoboka kubugeramo. Si Christ est ressuscité, niba Kristo yarazutse, c'est que nuko c'est possible. Birashoboka. On peut vivre en nouveauté de vie. Ushobora kuba mu bugingo busha. Pokea furaha ya Bwana Yesu. Akira umunezero w'Umwami Yesu. Anza kupinga, utangire kwanga those stories from the devil. Inkuru, ibitekerezo biva kuri Satani. Kuri wabandi bajya bavuga ngo barashaka deliverance, janvier, février, mars, avril, mai, juin, octobre, deliverance. Bashaka ko basengerwa ngo babohoke
Je ne suis pas contre la délivrance. njyewe ntago ndwanya kubohoka Parce que j'ai commencé à servir Dieu dans la délivrance. kuko njyewe natangiye gukorera Imana mu murimo wo kubohora. Mais il faut comprendre la délivrance dans son contexte. ariko ukwiriye kumva ibijyanye no kubohoka imigozi mu rwego rwabyo. Cette parole aya magambo elle-même, yo ubwayo c'est la clé de la ni délivrance. urufunguzo kugira ngo ubohoke. Je peux prier pour toi. Les démons, je les chasse. nshobora kugusengera nkirukana abadayimoni Et je les chasse. nkongera nkabirukana. Demain, tu reviens, je les rechasse. ejo ukagaruka nkongera nkabirukana. Mais pourquoi s'ils reviennent? kubera iki bongera bakagaruka? Vous savez? muzi impamvu? Parce qu'ils voient qu'en toi, tu restes la même personne. nuko babona ko muri wowe uracyari wa wundi. Et les démons habitent dans le vieil homme. kandi abadayimoni batura muri wa muntu wa kera. Dans l'homme nouveau, umuntu musha il n'y a que Christ ressuscité qui ni vit. Kristo wazutse ubamo. Kubadilika. guhinduka. Hinduka mu mitekerereze. Uko wirebaga, uko bakubwiye, uko iwanyu bavuga. Mwabyumvise? Bavuga ngo barabizi ngo nibi, ukabyuka mu gitondo ukuguru kwagize gutya. Ati yewe. Ati ni bya bindi sogokuruza wawe byamufashe. Sa uwo sogokuruza wawe impamvu byamufashe. Wowe urayizi wowe. Abo yambuye urabazi wowe. Bakaba barabimukoreye. Sasa wowe warabibakoreye. Kuko bikuzaho. Ukemeti iyo turi muri Yesu Kristo, amen. Ngo ntabwo Satani n'abana b'abantu bakwiye kuturebera mu ndorerwamo ya mateka ya kera. Niba turebe mateka masha, niko Paulo yavuze. Nuvuga nitugendera mu mateka ya kera, hari abantu benshi bakunda cyane amateka ya kera, bakayagumbira, bakayasoma, bakayagubira cyane, barayakunda cyane. Ku mpamvu zitandukanye. Benabo bazakomeza kuba la proie des démons. bazaba umuhigo w'abadayimoni. Jewe mfite abambyaye nabo barabyawe, sibyo? Kandi ndabakunda, bafite amateka yabo, right? Sinshobora kubihakana ko niyo nzira Imana ashimwe ko nyuramo nkaza muri isi. Ariko maze kuza muri Yesu, hari icyo namenye. Namenye ko hamwe no kuba nkomoka kuri bo, hamwe no kuba mbakunda, ariko ndi mu yandi mateka. Ntabwo abazimu biwanyu bakwiye kuza kugusaba ngo ubake akaruri. Ntawe umuriye nabyo ngo ibintu ngo bitungane. Ntabwo abazimu biwanyu ngo ndagu ngo iki. Mwabivuze? Bakwiye kugusaba ujye gushaka ihene, intama y'umweru, inkoko y'umweru, y'isaki, n'ibiki. Ibyo nibasubiza babikuye. Kuko wowe ntukiri muri ayo mateka. Wowe uri mu mateka mashya. Uri mwana wa Abrahamu. Amen. Ubuzima bwawe bushoye imizi mu wera wa Isirayeli. Nimi wanyu bazanya amakuru, ndarangije. Nimi wanyu bazana amakuru, urabona rero ngo kubera ibi nibi buriya muryango wacu iyo bayimeze gutya, bagora gutya, bagira gutya. Uzavuga uti ese jewe n'aya mateka duriye. Nimba waravama ngo na Kristo ukazuranywa nawe, ufite amateka mashya. Na niyo mpamvu twebwe tudashobora na rimwe guterekera abazimu. Mwabyumvise? Iyo umuntu atarabaturwa ubwoba bw'urupfu, Satani ashobora kumukoresha amahano. Ugasanga umuntu ni doctor kubera yuko hari ibyago birakubita muri famille, akaburu aho yerekeza. Mwabyumvise? Bashaka kumwetira bizi kugira ngo biriya bintu birangiye. Umwana w'umungu arapfuye, mugiye uko arapfuye, kandi mugiye kimwe ibyago bikurikirana. Ibyo bamubwiye byose abyemera. Baramujyana rero hariya ku musaza adakifite amenyo, ntabwo anoga,
mwabyumvise aba mu kantu k'akaruri hanyuma akinjira rwose ariko agenda nijoro mwabyumvise hanyuma yagerayo uriya musaza ari imbere ya dogiteri mwabyumvise dogiteri w'ibintu runaka ibyo ari umubwire arabikora kandi nashaka kugorora akenge gato k'umuntu yize uwo bajyanye nimba ari madamu nimba ari umusimbizi aramungorera ariko se ngo sheri ntabwo uzi se mu kinyarwanda ko bavuga ushaka inka ryama nkazo ryama bakurasage ariko ya byago tubikiri ngibyo ibyo kwa satani ngayo mateka kwa satani iyo umuntu atarabaturwa urwo rw'urupfu kandi nayo ni inzira yo kubaturwa urupfu ngo Kristo wazutse urupfu nta butware kimufiteho natwe muri Kristo nta butware dufiteho ukiye guhindura mindset yawe nta butware urupfu rugufiteho kubw'ibyo rero nta kintu nakimwe gishobora kuza ngo kidukoreshe kirazira ijambo ry'Imana ritubuza ngo turiho turashaka kudapfa never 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 ever sinshobora amen kuko Kristo muri nge amen haleluya ni mukuru kurusha ibikora muri isi yose ngira ngo usengere rero ninde yumva uyu munsi yuko yiteguye kureka yashusho umuntu wa kera uriya niwe mukuru abadayimoni je vous promets ndabasezeranya après cette prière nyuma y'iri sengesho alléluia amen pour ceux qui ont saisi le message kuri abo basingiriye ubutumwa bw'uyu munsi Dieu va commencer Imana iratangira à créer iratangira kurema une nouvelle histoire dans ta vie amateka masha mu buzima bwawe tu ne seras plus le même ntabwo uzakomeza kuba wa wundi ou la même ntuzaba ari wa wundi je vais demander au Saint-Esprit ndaza gusaba umwuka wera alléluia amen d'abord mbere na mbere je veux lui demander de te libérer de l'image du vieil homme ndamusaba kugira ngo akubohore ishusho y'umuntu wa kera wa kamere qu'il change ton état d'esprit ahindure imitekerereze yawe ahindura imitekerereze yawe que tu ne te vois plus dans cette vie minable là utongera kwibona muri bwa buzima bw'utindi que tu commences à te voir utangire kwibona crucifié avec Christ ubambanwe na Kristo ressuscité avec lui uzuranywe nawe et marcher en nouveauté de vie maze ukagendera mu bugingo busha tel il est uko ari tel nous sommes dans le monde niko turi muri isi Vous savez, nyuma y'iri sengesho kirazira kongera c'est quoi en kinyarwanda kugenda uhetamye guhetama mu mwuka ukwiye gutangira kugenda wemye amen tu dois défier les démons abadayimoni nibahetame wowe ugende wemye kuko muri Kristo hari ubuzima bw'imbaraga babyumvise ibya kera byo mu miryango n'ibiki byose ibintu bituma abantu ubuzima buta moving forward biguma bihambiriye sibyo amateka arawa dahinduka uyu munsi ibi byose turabisezerera mu izina rya Yesu Kristo amen iri sengesho rya rusenge ni ry'abantu bakijijwe barakiriye Yesu umwami n'umukiza ariko barashaka noneho kwinjira mu buryo riyo bufatika mu buzima bushya mu ishusho nshya Imana ibaha muri Kristo wazutse ariko wowe utarakizwa icyo ukeneye uyu mwanya saya masengesho ukeneye kuzana imbere tubane tugusengere wakira agakiza hanyuma nawe wakira ishusho nshya yo muri Kristo wazutse ndaguhamagaye wowe utarakizwa ngwino hano mbere tugusengere Imana ikubabarire ibyaha byawe nawe uve hano utangira amateka mashya yo muri Kristo Yesu utarakizwa iri sengesho ntago rimureba mbere ireba abakijijwe wowe utarakizwa ukwiye kuza hano imbere tukabanza kugusengera tukakwatura imbabazi za Kristo
hanyuma nawe amara kubabarirwa umwami Yesu akaguha agakiza akandika izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo nawe ugahita winjira rero muri ubwo buzima bushya bwo muri Kristo Yesu. Mu gihe nurasengera iteraniro utera intambwe uzana imbere nimuzajye mugira isoni zo kwihana ibyaha byanyu. Waguseka niwaza arwaye ngufuka kw'ibyaha bye ntazabibabarirwa ubyihana kabireka azagirwa imbabazi n'Uwiteka. Alors maintenant je vais prier. Rero ngiye gusenga. Pour ceux qui sont déjà en Christ. Abo rero ubu ngubu bari muri Kristo. C'est une question de plus de compréhension. Icyari gikenewe ni ugusobanukirwa birenzeho. Vous avez compris où ça bloque. Mwasobanukiwe aho bipfira. Où ça coince. Aho bipfira. Ah, Sainte ndugu yangu kuyapa. Akoze Imana mwakire. Ngwino wowe usakwakira Yesu Kristo. Mana ishimwe. Mu gihe turasenga nawe uze hano wakira umwami Yesu Kristo. Umwami n'umukiza. Alors, levons nos mains pendant que les autres s'avancent pour recevoir le salut. Alors, tu dis après Mustapha, tu dis, Seigneur Jésus, j'ai compris le message. Il y a 2000 ans. Presque, tu as été crucifié à la croix de Golgotha. Et ta parole vient de révéler que moi aussi j'étais en toi lors de la crucifixion. Lors de la crucifixion. Même si je n'étais pas encore né. Mais tu me connaissais. Dans ton omniscience. Et je le saisis aujourd'hui par la foi. J'ai été crucifié avec toi. J'ai été enseveli avec toi. Et j'ai été ressuscité avec toi. Tel tu es. Maintenant même. Maintenant même. Maintenant même. Tel tu es. Tel je suis dans ce monde. Tu es tout puissant. Rien ne résiste à ta volonté. Moi aussi en toi. Je puis tout. Tu es riche. Moi aussi qui suis resté avec toi. Je ne suis plus pauvre. Je suis riche en toi. Tu es illimité dans ta capacité d'agir. Moi aussi je suis illimité en toi. Tu es fort. Moi aussi je suis fort en toi. Tu es le Dieu béni. Moi aussi en toi je suis une personne bénie. La mort n'a plus de pouvoir sur toi. Moi aussi en toi la mort n'a plus de pouvoir sur moi.
Lave-moi, Seigneur, de l'image que j'avais de mon vieil homme. nyoza mwami ishusho nari mfite y'umuntu wa kera muri nge. Je ne veux plus marcher dans cette image-là. Ntabwo nshaka kongera kugendera muri iyo shusho ya kera. Je ne veux plus marcher dans cette ancienne histoire. Ntabwo nshaka kongera kugendera muri ayo mateka ya kera. Je saisis. Nasingiriye. Je saisis cette nouvelle vie. Nasingiriye ubwo bugingo busha. Je saisis cette nouvelle image que j'ai en toi. Iyo shusho nsha mfite muri wowe. Que le regard que j'avais sur moi, uko nibonaga, à partir de maintenant que cela change. uhereye nonaha ihinduke. Je vais me voir, je vais me penser en Christ ressuscité. Ndashaka kwibona, ndashaka kwitekereza muri Kristo wazutse. Je refuse l'ancienne image. Ndanze ishusho ya kera. Par la foi, je décide. Mu kwizera mfashe icyemezo. Au nom de Jésus. Mu izina rya Yesu. De marcher. Yo kugenda. Comme le ressuscité en Christ. Nk'uwazutse muri Kristo. Merci Seigneur Jésus. Urakoze mwami Yesu. J'enterre les anciennes choses. Ndashinguye ibya kera. Je me lève. Ndahagurutse. Dans les choses nouvelles créées par le Seigneur. Mu bintu bisha byaremwe n'umwami. Les changements prennent place maintenant même. Impinduka zitangire nonaha. Au nom de Jésus. Mu izina rya Yesu. Amen. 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 Alors je vais prier pour vous. Alléluia. Amen. Au nom de Jésus. Mu izina rya Yesu. Seigneur, étends ta main mwami rambura ukuboko kwawe sur chaque personne présente ici. ku muntu wese uri hano. Change hindura la vie de chaque personne ubuzima bwa buri wese qui a cru à ce message aujourd'hui. wizeye ubutumwa bw'uyu munsi. Donne-lui, Seigneur, umuhe mwami de réaliser umuhe kumenya que ce message ko ubu butumwa lui a été destiné. ari we bwagenewe. Qu'il comprenne asobanukirwe que la vie nouvelle en Christ, ko ubuzima busha muri Kristo c'est une réalité d'aujourd'hui. ni ukuri ko kubamo muri iki gihe. Par le pardon des péchés, kubwo kubabarirwa ibyaha, Seigneur, mwami, tout est devenu nouveau. byose byahindutse bisha. Tu ne nous vois plus comme des pécheurs. Ntabwo ukitubona nk'abanyabyaha. Tu nous as justifiés. Waradutsindishirije. Nous ne sommes plus des maudits. Ntabwo tukiri ibivume. Mais nous sommes des hommes et des femmes bénis par le Seigneur. Ahubwo turi abagabo n'abagore bahawe umugisha n'umwami. Il n'y a plus de condamnation sur nous. Nta rubanza rukituriho. Parce que la condamnation est tombée à la croix. Kuko urubanza rwaje ku musaraba. Ma soeur, mon frère, mushiki wanjye mwene data, au nom de Jésus, mu izina rya Yesu, je déclare ndategetse qu'à partir de maintenant, ko uhereye nonaha, sur base de ta prière, hashingiye ku isengesho ryawe, que ton ancienne image, ishusho yawe ya kera, en dehors de Christ, hanze ya Kristo, de la vieille nature, ishusho ya kamere ya que kera, cette image soit effacée en toi par le sang de Jésus. iyo shusho isibame muri wowe kubw'amaraso ya Yesu. Que tu ne te vois plus comme avant. Niwongere kwibona nka kera. Que tu te vois ahubwo wibone comme le ressuscité en Christ. nk'uwazutse muri Kristo. Avec toutes
les prérogatives qui vont avec. n'ingaruka zabyo zose n'uburenganzira uhabwa kubw'ingaruka zabyo. Que les implications ingaruka zabyo d'avoir été crucifié avec Jésus zo kuba warabambanywe na Kristo commencent à opérer en toi maintenant. bitangire bikoreke mu buzima bwawe Au nom de Jésus. mu izina rya Yesu. Que les puissances imbaraga spirituelles z'umwuka qui prenaient avantage sur ta vie, zari zifashe ubuzima bwawe je les mets hors d'état et de nous d'agir. ndazihagaritse gukora kwazo. Sois libéré, mon frère. bohoka mu izina rya Sois Yesu. libéré, ma soeur, bohoka mu muvandimwe de toutes ces forces spirituelles izo mbaraga zose z'umwijima qui t'empêchaient d'entrer zakubuzaga kwinjira dans cette vie nouvelle. muri ubwo buzima busha. Tu es une nouvelle créature uri icyaremwe gisha en Jésus-Christ. muri Yesu Kristo. Tu partages la même histoire ufatanyije amateka avec le peuple de Dieu. n'ubwoko bw'Imana. L'histoire de Jésus amateka ya Yesu devient ton histoire. wihinduke amateka yawe. L'histoire du Fils de Dieu amateka y'umwana w'Imana devient ton histoire. ahinduke amateka yawe. Tu as vécu dans l'humiliation. wanesheje isoni. Tu as vécu dans l'humiliation. Tu as vécu dans l'humiliation. wabayeho mu gukorwa n'isoni. Humiliation, gucishwa bugufi. Tu as vécu dans l'humiliation. wabayeho mu gucishwa bugufi. Comme Jésus a vécu dans l'humiliation. kuko Yesu yabayeho mu gucishwa bugufi. Maintenant Jésus est glorifié. ubu ngubu Yesu yahawe icyubahiro. Toi aussi tu es glorifié en lui. nawe wahawe ubwiza n'icyubahiro. Au nom de Jésus, izina rya Yesu. tu n'es plus dans l'humiliation. ntabwo ukiri mu gucishwa bugufi. Parce que Christ n'est plus dans kuko l'humiliation. Kristo ntabwo akiri mu gucishwa bugufi. Que tu entres dans la glorification. winjire mu bwiza. Au nom de Jésus, mu izina rya Yesu. je proclame la glorification. gatuye ubwiza. Je proclame sur toi la glorification. gatuye kuri wowe icyubahiro n'ubwiza. You are glorified with Jesus. wawe icyubahiro n'ubwiza muri Yesu Tu es Kristo. glorifié en Jésus. wawe icyubahiro n'ubwiza. Fini l'humiliation. birarangiye gukorwa n'isoni. Fini la misère. birarangiye ubukene. Fini la pauvreté. birarangiye ubutindi. Fini la honte. birarangiye gukorwa n'isoni. Fini la faiblesse. birarangiye intege nke. Fini la destinée ratée. birarangiye kuburizwamo ibyo Imana yagambiriye kuri wowe. Entre pleinement dans ta destinée en Jésus. injira mu mwuzuro w'ibyo Imana yakugeneye. Entre dans la bénédiction de l'enfant de Dieu. injira mu mugisha w'abana b'Imana. Au nom de mu Jésus, izina rya Yesu. que tu sois ube le détonateur ube imbarutso d'une vie nouvelle dans ta famille. y'ubuzima busha mu muryango wawe. Pour que toute ta famille kugira ngo umuryango wawe wose sorte de l'engrenage de la misère de Satan. usohoke mu rugo ruhuririkiranye bagiye babamo mu muryango wawe. Que tu sois le détonateur ube imbarutso du changement impinduka dans ta famille. mu muryango wawe. Que tu sois le détonateur ube imbarutso d'une vie nouvelle dans ta famille. ubuzima busha mu muryango wawe. Que vous soyez libérés mubohoke de toutes les mauvaises choses, le côté sombre de votre histoire personnelle et familiale. ku bintu bibi byose ni urwo ruhande rubi rw'amateka y'umuryango wawe. This is the new beginning. uyu munsi ni itangiriro rishya. Brighter future. ejo hamurika Powerful life in Christ. ubuzima bw'imbaraga muri Kristo. God is enlarging your territory. Imana yaguha imbago zawe In the name of mu Jesus. izina rya Yesu. Hallelujah. amen. Be the trigger. ube imbarutso Be the trigger ube imbarutso of happiness in your family. umunezero w'umuryango In wawe the mighty name of mu Jesus. izina rikomeye rya Yesu. You are no longer called poor. ntabwo ukiswe You are no longer called poor. ntabwo uzongera kwitwa mukene. You are a blessed woman. uri umugore wahawe umugisha. You are a blessed man. uri umugabo wahawe umugisha. You are a blessed person. uri umuntu
wahawe umugisha From now on, uhereye nonaha I declare and decree, ndatuye ndategetse happiness will follow you. amahirwe n'ibyiza bizagukurikira Happiness will follow you. umunezero n'ibyishimo bizagukurikira Victory will follow you. intsinzi izagukurikira New life is a reality today in your life. ubugingo busha ni ukuri mu buzima bwawe uyu munsi God bless your hands. imana yayo umugisha ibiganza byawe God bless your feet. imana yayo umugisha ibirenge byawe You are no longer a weak person. ntago ukiri umunyantege nke Jesus is powerful. yesu ni umunyembaraga And you are powerful. kandi nawe uri umunyembaraga Hallelujah. amen As he is, we are in this world. amen Tel il est, tel nous sommes dans ce monde. uko ari niko turi mu isi Ne pleurniche plus. ntiwongere kurira Non. oya Je ne dis pas pleurer, pleurnicher. ukwiriye kwitotomba ubaho urira buri gihe cyose Ah. oya Imani kuyo iminiho yose. amen Imani kuyo iminiho yose. amen Iri aminiho ya nijoro. Amen. Ahandi abantu batakumva. Amarira urira. Mwibanga. Iminiho. Ibibazo wibaza. Bidafite ibisubizo. Uyu munsi natumwe n'Imana kukubwira yuko ibyo byose Imana irabihambye. Imana irabikuyeho. Ubuzima busha buratangiye. This is your new beginning. umunsi itangiro ryawe risha amen haleluya New encounters in your life. itangiriro risha mu buzima bwawe Dieu change aujourd'hui imana irahinduye uyu munsi l'image que tu te faisais, ishusho wari ufite muri wowe l'image que les hommes se faisaient sur toi. ishusho abantu bari bagufiteho Dieu vient de déclarer imana ije kuguhamiriza que cette image est finie. ko iyo shusho yarangiye Fini. birarangiye Ne te vois plus maladif. ntiwongere kwibona nk'umuntu uhora arwaragurika Fini. byarangiye Cet homme qui soufflait de cycle de maladie, uwo muntu wahoraga arwaragurika cette personne en toi uwo muntu muri wowe qui vivait dans un cercle de maladie, yabagaho igihe cyose arwaragurika ta vie était un cercle infernal. ubuzima bwawe byari urukurikirane igihe cyose C'est pourquoi tu ne connaissais jamais de joie qui demeure niyo mpamvu permanente. utashobora kugira umunezero ngo uhame igihe cyose Tu commençais à te demander jusqu'où. watangira kwibaza ese kugeza ryari Et le Saint-Esprit me dit, kandi umwuka wera arambwiye ngo il y a des gens ici hari abantu hano qui ne sont même pas sûrs si demain ils auront encore le boulot. batazi badafite igihamya ko n'ejo bazaba bagifite akazi Il y a des gens qui vivent dans la peur permanente hari abantu bahorana n'ubwoba buhoraho que demain ils vont vivre le manque. ko ejo bazabaho hari ibyo babuze mu buzima Ils commencent à se demander. bagatangira kwibaza La crainte du lendemain commence à s'installer en eux. ubwoba bw'ejo hazaza bugatangira kuba muri bo Alors qu'ils sont appelés enfants de Dieu. kandi bakaba bitwa abana b'imana Et Dieu te dit, imana irakubwiye cela était vrai ibyo byari ukuri lorsque tu vivais dans cette ancienne image. igihe wabaga muri ya shusho ya Mais kera aujourd'hui, ariko uyu munsi puisque j'ai changé cette image, kuko nahinduye iyo shusho fini, byarangiye marche dans la plénitude de la foi, gendera mu mwuzuro wo kwizera dans la plénitude de la foi, mu mwuzuro wo kwizera dans la plénitude de l'espérance en Christ. mu mwuzuro w'ibyiringiro muri kristo Alléluia, amen alléluia. amen Jésus, yesu il te promet, aragusezeranya je suis mort avec toi, napfanye nawe je suis ressuscité avec toi. nazuranwe nawe Maintenant je t'entraîne rero ubu ndagutwaye dans mon cortège de victoire. ndakwinjije mu rugendo rw'intsinzi yanjye Ta vie sera l'image que tu te fais aujourd'hui de ta vie. ubuzima Ta vie sera l'image que tu as aujourd'hui. ubuzima de ta personne. bwawe buzaba ishusho ufite ubu nonaha muri wowe imana yashizemo Ta vie sera l'image que tu te fais aujourd'hui.
ubuzima uzabamo ejo buzaturuka mu shusho ufite uyu munsi muri wowe. Que ces paroles aya magambo s'accomplissent asohozwe dans chaque personne mu buzima bwa buri muntu ici présente uri hano et ceux qui nous suivront sur Internet. n'abazadukurikira kuri internet. L'Esprit me souffle une parole que je vais vous donner, après on va terminer. Mwuka wera hari ijambo ampaye ngiye kubabwira turahita dusoza. La parole n'est pas de moi, de l'Esprit. Ntabwo ari ijambo ryanjye rivuye ku Mwuka wera. Cette parole est dans la Bible. Iri jambo riri muri Bibiliya. Il dit ceci: riravuga ngo vous, mon peuple, mwebwe bwoko bwanjye. prenez ça comme prophétie. Mubifate nk'ubuhanuzi. Vous, mon peuple, mwebwe bwoko bwanjye, n'appelez plus conjuration ce que les autres appellent conjuration. N'appelez plus. Ça veut dire ceux qui ne sont pas du peuple de Dieu craignent beaucoup de choses à cause de ce qu'on appelle la superstition. Ils vivent dans la superstition. abatari abo mu bwoko bw'Imana batinya ibijyane n'ibyo mu mwuka bashobora kubatongera la superstition, iby'indagu n'imitongero bene byo. Ça veut dire ce que les autres craignent, ibyo abandi batinya, vous ne devez pas le craindre, mwebwe nimugomba kubitinya, parce que vous ne vivez plus sous le même empire qu'eux. kuko ntago mukiri hamwe nabo mu bwami barimo. Aujourd'hui vous êtes uyu munsi muri dans une vie muri mu buzima outre que celle-là. butandukanye n'ubwo ngubwo. Leur peur ne doit pas être la vôtre. ubwoba ibyo batinya si byo mukwiriye gutinya. Pourquoi l'Esprit dit ça? kuki Mwuka wera avuze ibi? Ni ukuvuga nimuva hano mugiye kumenya ko imvugo y'abantu batazi Imana, batazi Yesu, kenshi ni imvugo negative. Bazababwira ngo turapfuye, turashize, nta kazi gahari, n'ugafite ashobora kukabura. Urabona amagambo ubukene buraje ibiki byose. Imana yavuga ngo n'appelle pas conjuration ce que ces autres appellent conjuration. Conjuration ubishyiremo ko nibyo byose bya superstition n'ibiki byose n'ibidafite fact. Abisi batinya mu buryo ubwoba buri mitima yabo busohoka amagambo yabo. Ugasanga natwe ibyari ibyabo twifashe nk'ibyacu ngo bibaye rusangi. No, mwe muri abandi. Imana hari ibyo babwiye itabwiye bariya. Nana bizana umubwire ati muvandimwe, iyo ntabwo ari umugambi w'Imana. Kuko Imana yanjye ntabwo imbwira ngo biracitse, birapfuye, birageze guti. Imana irambwira ngo uri cyare mugisha, ushobora byose na Kristo agwa imbaraga, uri mu buzima bushya, ubuzima bw'umugisha. Amen. Imana irakubwira ngo sois puissant, ton Dieu ordonne sois puissant. Imana iragutegetse ngo ube umunyembaraga. Ukwiye kumenya uri we par rapport y'abariya. Ibyabo ni ibyabo, ni ibyacu ni ibyacu, n'abavandimwe, ariko mu gihe turi mu bwami bubiri butandukanye mu mwuka, ibyabo bitandukanye n'ibyacu. Rero ntuzafata imvugo yabo nawe uyigire yawe, utagenda kubira wikwiriye kwiza. Twe tukwiye kuvuga imvugo ya Bibiliya. Amen. Haleluya. Haleluya. Wenda mbere yo kumva umugisha, naje kubabaza, ni mwizera Bibiliya? Amen. Mu gihe cya Eliya hari inzara mu gihugu cyose, sibyo? Ndetse igira no mu bindi bihugu. Ko murabona ko Imana yamutumiye Serepta muri Sidoni, ni muri Libani, kuri wa mufakazi. Bivuga ngo n'inzara hari yageze. Eliya yarishwe n'inzara. None se Eliya ntiyaroga n'abantu biziritse umukanda bakavuga ngo Eliya tibiracitse turapfuye? Sibyo? Eliya naravuga ati uziko nanabyibagiwe, ni koko turapfuye. Niko yavugaga. Nimba upfuye je ntabwo mpfuye, kuko Imana yanjye ni nzima. Bivuga ngo imvugo y'abantu mu gihe cya Eliya yaratandukanye
ni ya Eliya, kuko bariya nibo, Eliya ni Eliya, nawe bariya nibo, wowe uri wowe. Zamaboko yawe tuguhe umugisha, ugendere mu muntu mushya. Amen. Hakanya ibinyoma Satani, birwanye ntubyemere. Amen. Wowe urico Imana yakugize muri Kristo. Haleluya. Ahubwo abo bantu uzajya ubakomeza, ubabwire ati mwene data humura, Imana iri ku ngoma, izere Imana yanjye. Haleluya. Amen. Imana iratwitwararika. Haleluya. Ibintu bimbabaza nuko abakristo nabo kenshi bari bagirwa ibyo Imana yababwiye hano, ugasanga nabo baracyavuga nka mbere. C'est terrible ça. Mais la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Urupfu n'ubugingo buri mu mbaraga z'ururimi. Et celui qui l'aime en mangera le fruit. Kandi urikunda azarya imbuto zarwo. Urya imbuto z'ururimi rwawe, niko birivuga. Nugenda uvuga ngo biracitse, uzajya mu gatebo k'ubwoba, Satani apfundikire bagutware. Tu mangeras le fruit de ta langue. Uzarya imbuto z'ururimi rwawe. C'est la parole de Dieu. Ni ijambo ry'Imana. Amen. Nimba uri cyari mugisha muri Kristo, tangira wature nk'icyari mugisha. Mugihe abandi bavuga ibi negatif, we vuga ibyo Imana ivuga. Tu n'inventes rien, c'est la vérité. Ntacyo uhimba ni ukuri. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Hein? The more you confess, the more you proclaim. Amen. Uko ugenda watura, the more your words become true. Niko ayo magambo ahinduka ukuri. Utangira ubyige. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma uzabona ibyo Imana ikora, kuko ijambo ry'Imana ntabwo ribeshya. Ndizera ko ibyo twabisezereye bya kera, ko twinjiye mu shusho nshya y'abantu bazutse. Haleluya. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'Umwuka Wera bijyana twese. Amen. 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 Reka muhane umugisha w'Imana, kandi Umwami akomeze kubaha kubona ukuri kwa aya magambo twumvise.